Mbwiza ukuri, wizeye. Birumvikana, wowe uba mu ijuru se? Nize hano ku isi. Icyo kirasubijwe. Birumvikana, uraseka mu bikomeye, urongeye nanone. Wize ku isi? Birumvikana. Muyihe kaminuza? Birumvikana, iyi si ubwayo ni kaminuza, ntabwo kaminuza bigombera inyuma. What happens? I will call no. I guess I have to do it myself. I know it's not. Corona virus. No. Bakumbwira cyaba kizwi kuri izina. Sha, numva icyorezo gihangayikishije isi ari icyaka. Icyaka rwose. Icyaka? Nicyo bakita icyaka? Numva ari icyaka kuko urebye, reba Bralirwa imyaka imaze ikora, urumva irwana n'icyaka, ugashyiraho WASAC yazanye amarobine menshi kugira ngo bavure icyaka, urumva bazana akandi, bazana ibintu byose kugira ngo bavure icyaka, byaranze. Ubwo numva ari icyaka rwose. N'umudamu yashonje, n'umugabo nawe yashonje, amarira arimo arazamo amaso, shonje, amarira arimo arazamo amaso, shonje, amarira arimo arazamo amaso, amaso ari kuza. Coronavirus, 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 coronavirus. Likey. Imbwa y'ingabo yitwa gute? Mu imbwa nyine y'ingabo. Yitwa gute hehe? Mu Kinyarwanda yitwa gute? Hari ntabwo bavuga ngo imbwa y'ingabo. Bari igiherumwe bari. Hanyuma imbwa y'ingore? Imbwa y'ingore ntabwo mbyibuka kabisa. Uri mu ibarura se ryazo, ry'ibitsina byazo? Ntabwo mbyibuka, yago, ntabwo mbyibuka. Korona virusi, kuyirinda ni ukugenda duhoberana, turamukanya, ubundi ugashaka amazi ugakaraba. No, ntabwo ndayibona ariko ndayizi. Yitwa ngo iki? Hmm? Yitwa ngo iki? Njye ndashaje, navuze 59. Yitwa ngo iki nyine iyo ndwara? Ndayizi ariko navuze 59, mbaza ibyo muzi. Kenshi na kenshi ubona benshi barimo baragenda basangira, si ubu ngubu ugira ngo umuntu nanjye nakubona. Uririmba no mu Rwanda wemera cyane? Ni njyewe. Wowe kubera iki? Kubera ko nanjye ndi umukobwa mu bahanzi b'Abanyarwanda. Ubarusha iki? Byose. For example? Ijwi, mbarusha ijwi, mbarusha ubwiza.